Ase wajya ugenda neza ubwo ndi umusirimu, natraverinze from Swiss, nkajya unteka neza nk'ibiryo byo mu Busuwisi. Kabisa, boss. Twajyaga turya, sibyo? Ewana, ewana. Saba rero wite ku rugo neza. Boss, akagarure nibagiwe. Nimba usubiye kurabura abakobwa, itwaza utu tuntu kuko ndabizi neza. Kandi nzakwirukana. Bona ko mukumbese. Oya, impamvu nta tutavuganaga, mvuye hanze, izi bintu usigaye mfite. Iyi nzu yose uruza aha ngaha ni iyanjye, Dr. Rafi. Amaye ndekwe. Uzi Turashize. Ibyo ari byo se? Uzi ibyo ari byo? Yabifite amadolari. Baza ufate wumve. Fata wumve. Aya ngaya kuyavuza ni 500,000. Akira mwera ka cyayi. Ahubwo uzi ibintu bisigaye biba hanze? Agashya gusa gusa. Ubu ngubu usigaye ntera amagi akaza ahiye. Yego. Amaye nturamenye ako kantu ni kabi. Murese mbi. Twikorera, urumva? Yego. Nakubwira ati wengeye kuguterera igi kabisa, uri gutekereza iki? Uri gutekereza amabyi yawe, Dr. Love? Kandi Mana y'isi n'ijuru, wowe wabaye Dr. Love byari wagicucu. Boss, boss, boss. Kadogo, Kadogo. Yego boss. Uri he? Ndi hano, ndi hano. Ngwino, ngwino hano nkwereke. Ndaje kabisa. Ase wajya ugenda neza? Boss, ni impanuka agisida hano, ntabwo uzi ko nakubwiye uzashyiraho amadarage kuko boss. Ntabwo ari byo rero. Dore urabona njye ngiye mu kazi, sibyo? Eh. Sigarana urugo, iyi myenda naguhaye uyifure neza, uyanike ahantu hatari izuba ryinshi, sibyo? Ndabikora boss. Kandi noneho ikindi, nta kavuyo k'abantu benshi nshaka muri uru rugo. Oya boss, naravuze ati nta muntu uzagaruka aha ngaha, nta muntu uzagaruka aha ngaha boss. Njye narabivuze. Rero uyitwararike, uteke ibyo kurya, ujye kuri butike ufate ibyo kurya, sibyo? Kandi nsange byahiye. Fine. Hari umushyitsi turi buze kuzana. Kabisa. Urumva? Yes. Uteke neza ibiryo biryoshye. Ah, ntubizi se? Kwa Boss. kundi wajyaga ubikora mbere. Ewa. Nijoro watetse ibintu, biriya bintu watetse ubu nini? Ah boss, iriya Fasha, eh? twabitekaga mu cyaro buri abakecuru babikunda ko ntabwo wabivuga. Ariko boss, ate kose bya ise byari neza. Aya, ariko nawe uteka ibiryo neza, nyine nka Dr. Love nkanjye. Ubwo ndi umusirimu, natraverinze from Swiss, nkajya unteka neza nk'ibiryo byo mu Busuwisi. Kabisa, boss. Twajyaga turya, sibyo? Ewana, ewana. Saba rero wite ku rugo neza. Boss, akagarure nibagiwe. Nimba usubiye kurabura abakobwa, itwaza utu tuntu kuko ndabizi neza. Kandi nzakwirukana. Bona boss, Kwirukana. Kwirukana. Oya kabisa. Sawa, sawa, mbabyitore. Sawa. Nukuri uzaba Sawa, sawa kabisa. Reka nikurikirane. Ewa, ewa. Ewa. Kiragira nkeka ibyo nikorera. Noneho kabisa. Ewa. Ko wakihamagarira icyandara cyangira asumuta. Gusambana biri mu bintu biryoha mw'abantu. Yewe, cyane swabu official. Ariko se cyane ko nta myenda ngira kanavuga ya boss sha, ariko uzi ko ari byo byahura nako byahura kabisa, ndabona ewa ko se amafaranga se nayo ni fu boss, yibagiwe n'igikofi cye kangira ibyo nikorera, nihamagara icyana cyanjye sha ubundi. Kurongora no kurongorwa biraryoha. Tugitarave dore ipantaro sha, cya gikweto se sha, ntawe ubivuga. Ahubwo se reka mpite nihamagarira n'icyana cyanjye ubundi. Kurongora no kurongorwa biraryoha. Agasuka ahangaha cyane kiraza bisanga ibintu ari fine. Ewa, kamite nyihamagara nkibwire ugitarabe sha. Se kiramfatara wakambara nk'abasitari, noneho kugira ngo kibone ko nanavuye hanze. Allo, Mr. Shu, ko mukumbese? Oya, impamvu nta tutavuganaga, mvuye hanze, Dr. Love, abantu tuba twagiye mu mirimo. Oya, wambwira mukavumo kabisa, nta kibazo n'umunsi kubisa, ngwino usure. Oya, kamoto, bwira wa mupeti kazungu aze, ndamwishyura, amafaranga arahari, amafaranga arahari kabisa. We karaguze uze turebe ibyawe. Sawa, ubwo ngubwo reba kazungu akuzane, akutereka ahandi ku muhanda. Kandi ndabakunda, murabizi. Ewa, nta kibazo, ntabwo ari ubwoba, ndaza kukwitana no kugira ngo nyengwe karibu nk'umuntu twumburanye. Sawa, ubwo ngubwo turi kumwe wewe. Yampaye inka, turashize. Sawa sawa. Ko mbere saa 7 zirageze, za 12 bazafasha babo. We Dogita Love kabisa, mfasha muhamagare numva ibyo ari byo, Allo, ariko kuko utari kuza bimeze bite? Makazungu njye mwivugishirize, makazungu njye mwivugishirize. Nubwo ubu ureba saa 7 zirageze. Nkeka ko ubwo mugeze ku muhanda, reka nzi ahandi twavuganye. Ubu nta bantu bari buze no kukubona, kuko abantu ba hano bagira n'amagambo. Sawa, ubwo ngubwo nze ngutore. Numvishe na moto, reka nze noneho ndebe ibyo ari byo, reka nze ngutore noneho, ariko ugume hahandi ruguru ewana. Dr. Love, ndahari kabisa, nta kibazo, njye nawe. Sawa, nta kibazo, reka nze ngutore kuma aho ngaho, ariko sawa. Dr. Love kabisa, welcome, welcome, welcome. Ariko utaricara, ntaza kugusuhuriza ari mu bantu, nabonaga abantu bahari ntanakikumburisha. Amenyo maremare. Icara kabisa, icara kabisa, turebe ibyo ari byo. Dr. Love koko, ariko nawe urabacitse. Ndacitse nyine, hari utuntu nari ndi gukora. Iminsi myinshi kabisa. Ko wakayeza arizi musigaye ashyizeho imisatsi noneho y'abasirimu. Birenze. Nta birenze. Kwambara akanzu keza se. Kareka kandi ubona ni uko nari ndi mu mirimo nyine, nari mbacitse mu rugo, nanambaye uko mbonye kose. Ewana, ewana kabisa, imyaka yayishize tubona na Dr. Love, urabona ko nkeye. Ewana, ewana, ahubwo nanakuzanira akantu ngomba kubutamo. Oh, izi bintu usigaye mfite, iyi nzu yose uruza aha ngaha ni iyanjye, Dr. Love. Yego. Yampaye inka, Uzi turashize. ibyo ari byo se? Uzi ibyo ari byo? Yabita amadolari. Baza ufate wumve, fata wumve umukuru wese tu. Aya ngaya kuyavuza ni 500,000, akira mwera ka cyayi. Ewana, ewana, ariko umeze neza. Niyo mpamvu nta kibigabo byakunyuranyira. Uracyankunda nka mbere? Ewa, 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 mari kabisa kabisa. Ahubwo uzi ibintu bisigaye biba hanze, agashya gusa gusa. Ubu ngubu usigaye ntera amagi akaza ahiye. Yego. Yampaye inka, uramenye ako kantu ni kabi. Nkorese mbirebe. Mbigukorere, uhita unaribira ahangaha kabisa. Rero nkwerekeye udutara navanye hanze sha, dogitara sha, rero ngira ibyo nikorera. Sawa. Nabonye asigaye ari umukire pe, ngiye kumukora amafaranga yose afite yose nyamamareho, njye mubeshya ngo ndamukunda kandi simukunda, nishakira amafaranga gusa. Kumukura amafaranga pe, kuko nabonye ayafite menshi cyane. Yampaye inka, uramenye ako kantu ni kabi. Bataramuntwara pe. Nabonye asigaye afite n'amadolari, ngiye kujya mukuru, ngiye kuba umukire umurenze pe, kandi ntangiye mukure hakiri kare. Warambiwe se? Wapi, ntabwo. Ntabwo ugiye kumukorera surprise. Yego. Ewana, ewana, wewe nyemerera noneho, bari nta kibazo, yashyize ahangaha cyebe nyakubikiye, ndabwira rimwe. Nta kibazo. Keme nyakubikiye kabisa, turebe bya byo mukore surprise. Uranyemerera wewe wigirire kunywa amaso amaso. Nkwereke ibintu twikorera. Harabura gato. Amenyo maremare. Nkwereke ibintu twikorera, urumva? Nakubwira ati wongeye kugutera ibigi kabisa. Uri gutekereza iki? Uri gutekereza amabyi yawe? Ewa, reka gato nkwereke ibyo twikorera. Ngaho bumbura amaso yewa. Wow. Ari byo bya birangiye. Ewa, nakubwira ati Yemera pe. Ewa, ubu ngubu maze iranahiye kugira nabyemere. Wabibonye? Wabibonye? Yampaye nka ndekwe, turashize. Kera kabisa. Urakenera kunyu se? Ukuntu ntabwo ari ngombwa. Ewa, nabyo mba nkubwira hanze twaraheje. Dr. Love, ndi umukire. Ntabwo ndakongera nabi kabisa, faranga nayibura. Ewa, genda guhakiya, ndabizi mubiko kuvuga. Shunda gukunda, nzakujya amazu yose nayanjye. Nkaruhuza ndekwe, turashize. Ujye ubona ku makuru ku mateleviziyo, King TV, Samusaga, yeho hose ndahari. Ngwekea kabisa ibintu twikorera, ariko wabanza ukanagira na kano kamfate kuno uze. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Ewana, surprise kabisa kabisa kabisa. Ewana, kankomeze ngire ibintu nikorera, Uri kureba hariya hirya, wahabonye? Oya, mbagira ngo de hari abakunda kuba baragipita ibirunguruka, bagira ngo ngire ibintu nikorera. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Ndacyagutamika mbaye ngwekeya. Ewana, ngwekeya kabisa, nongere ngire ibintu nikorera. Reka ndagukunda. Ewana, Kanongere nkagutonorere. Ariko kubura ati nsanga akama amafaranga yafitiye. Ongere rimwe. Ewa. Kazo! Nyine naguhaye ngufure wife. Ntacyo bose. Ntacyo bose. Wa ntacyo. Hasoni. Uyu ni wahe none wazaniye mu rugo? Nakubwiye ngo iki? Nabwiye ko utazongera kunzanira abantu bose ubanye mu rugo rwanjye. Bose. Bose. Niko wowe uri uwahe? Hasoni. Wowe uri uwahe wicaye mu rugo rwanjye? Dr. Love kandi? Mana y'isi n'ijuru. Wewe wabaye Dr. Love byari wagicucu. Bose, bose, bose. Eh? Bose. Wewe wabaye Dr. Love byari.